right. Hey, the great kuneba gasobanuye kubahwe. Mbere na mbere abantu bakoze subscribe ndi kubibona. Keep coming guys, ladies and gentlemen, keep coming. Ntabwo mubyumva. Kidi na dina. Nuko. Resgiri. Hey. Arrest me. Ufunge. Take me to prison. Yewe unanjyane muri gereza. I'll give you 1 million reasons why you should be mine. Icyo nzi cyo nzaguha impamvu zirenga miliyoni ushobora zituma wumva ko wabo wanje. Zituma wakumva ko wabo wanje. You should be mine. Ati umfunge yewe unyambika amapingu. Ariko icyo nzi cyo nzaguha impamvu zirenga miliyoni zikumbisha ko wabo wanje. Yewe uransaza. Unimicaza mitenda. Nuko. Oh baby, would you tell me why? Ese mukundwa wambwira impamvu bimbaho. You tell me why? Erariye, you are the woman that I need. Niwe mugore nshaka. I'll be the one man that you see. Ariko nanjye nabo umugabo wifuza kandi uri gushaka. You set my heart on fire. Utuma umutima wanjye ugira irari ryinshi. Ukumva narikiye ikintu cyo gukora. Wumva ndiho ndashya numva. You be the woman that I need. Uri umugore nshaka. Nanjye ndi umugabo ushaka. Ubundi ugatuma umutima wanjye wifuza gukora ikintu. Chukuchukuchukuchu. Ya, the great kuneba agasobanuye kubahwe. Hey. Abagabo bose basareye ku mihanda bamiga. Bagerageza guhiga inzira yatuma ibangezaho. Ariko jye simbabona uwo mbona ni wowe. Ni wowe muhungu ukora ibintu nkabibona. Aho igihe cyo cyose wampamagara jye naza. Icyaba cyo ari cyo cyose. Nguko. Ati igihe cyo cyose wampamagarira jye naza. Ati niwe mugore nshaka. Kandi nanjye nakubera umugabo ushaka. Ubundi umutima wanjye ugatuma numva mfite irari ryo gukora ikintu. Niwe mugore nkeneye. Nawe mbere umugabo nshaka. Ubundi ugatuma umutima wanjye urarikira ikintu. Chukuchaka chukuchuku. Iya. Iya goko. Hey. Ugatuma umutima wanjye uwushyira mu kibatsi. Ndabona uzanyica. You are the woman that I need. I be the man that you seek. Atura umugore nkeneye. Reka nanjye nkubere umugabo ushaka. Ugatuma umubiri wanjye n'umutima byose bijya mu kibatsi cy'urukundo. Niwe mugore nkeneye. Nanjye ariko nzakubera umugabo ushaka. Ubundi ikintu cyose kigende bien. The great kuno agasobanuye kubaho. Je suis Raymond. Ku mbuga zose ndiyo wasanga. Sasa no ikuntu for subscribe. Subscription izanyu ni ingenzi cyane. Keep coming guys. Agahigo ka mbere kabaye achieved. Resgiri. Let's keep going.